Yesaya umutwe wa 41 umurongo wa 10 kugeza ku wa 14. Mani tugire neza kandi tuganze nshuti bavandimwe, iri jambo ni iry'Imana ntago ari iryanjye. Ibyo dukora kandi tubikore kugira ngo izina ry'Imana rishyirwe hejuru, tureke kugira ngo amazina yacu ashyirwe hejuru, kuko tuzi neza ko ibindi by'akanya gatonya bizarangira iwacu ni mu ijuru. Mani tuganze. Ijambo ririmo rirambwira ngo ntutinye kuko ndi kumwe nawe, ntukihebe kuko ndi Imana yawe, nzajya nkukomeza ni koko nzajya ngutabara, kandi nzajya nkuramiza ukuboko kw'iburyo ariko gukiranuka kwanjye. Imana tugire neza cyane. Ijambo ry'Imana yatubwiye ngo nidutinye kuko turi abana b'Imana, nidutinye ntidugacika intege mu byo dukora byose, tubikiranukiyemo, kuko tuzi neza yuko ingororano z'abera ni ukuri zirahari. Twongeye gusubiramo iri jambo muri Yesaya ibice 41 umurongo wa 10, haragira ati ntutinye kuko ndi kumwe nawe, ntukihebe kuko ndi Imana yawe, nzajya nkukomeza ni koko nzajya ngutabara, kandi nzajya nkuramiza ukuboko kw'iburyo ariko gukiranuka kwanjye. Imana tugire neza kandi tuganze. Ndakwinjiza kugira ngo uri muri mvungurikiranye uhabwe umugisha mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Imana ivuga, Imana ikora, Imana irema, Imana ishyiraho ikintu ikagikomeza mu izina rya Yesu Kristo. Ndakwinjiza kugira ngo wowe unkurikiranye Imana kugire neza kandi ukomeze kudushyigikira, ushyigikire umurimo w'Imana kugira ngo ivuga ubutumwa rizamuke rigere hejuru. Hari benshi bakora ibibi, hari benshi bakora ibitandukanye, ama video y'urukozasoni yagiye hanze, benshi bahita bakurikirana ugasanga amakuru yasakaye, ariko tuzi neza yuko turiho kubera Imana, ntabwo turiho kubera ayo mavideo y'urukozasoni, cyangwa ntabwo turiho kubera umwana w'umuntu, ahubwo turiho kubera Imana. Izina ry'Imana rihabwe icyubahiro. Bakristo bavandimwe, nagira ngo babwire neza yuko ntabwo twatinyishwa n'ibyo tureba cyane, kuko dufite umurengezi ari we Imana isumba byose. Ntabwo twatinyishwa n'amajwi turimo twumva mino minsi, kuko dufite umurengezi ari we Imana isumba byose. Shuti muvani mwurikiranye, nyemerera kugira ngo tugendane, wumve, wibuke aho Imana yakuvanye, wibuke ni na situation urimo aka mwanya, ubashe gushima Imana mu mutima. Ndakubwira ngo wowe ubabaye, hari Imana izi gutabara. Wowe ufite ibiguhangayikishije, hari Imana izi gutabara. Ndakubwiza ukuri yuko utigeze uvuka wambaye imyenda wambaye, ntabwo wavutse ungana uko ungana, ahubwo n'ubuntu bw'Imana bugeretse ku bundi. Imana igenda itugira kugira ngo tubashe kubona ubwoko kw'Imana. Imana tugire neza kandi Imana tuganze. Shuti y'umusaraba n'umwanya mvaho nyemere kugira ngo tugendane, nihagire uwo nabakomeretsa, ariko tuzi neza yuko hakora Imana ntabwo hakora abantu. Imana yagufatika kuvana mu nda ya mama wawe, ikakuzana ku isi kugira ngo ubashe kureba imbaraga zayo n'ubushobozi bwayo. Imana tugire neza cyane. Turavuga Imana n'imirimo yayo yakoze, ntabwo tuvuga imbaraga z'abana b'abantu n'ibyo bakoze. Ibyo abana b'abantu bakora birarangira, ariko Imana ishimwa yuko ibyayo bitajya birangira. Shuti muvani muri murangukirana, ijambo wumvise ndabivuga ngo ntutinye kuko ndi Imana yawe. Haleluya. Ntukihebe. Haleluya. Ndakubwira, ndagutangaza neza yuko ntukihebe mu byo urimo byose. Hari Imana yurukiye kuza gutabara mu buzima bwawe urimo, iyanyubakiye nawe yakubakira. Haleluya. Iyamaye kubyara nawe yaguha kubyara, iyamaye gushaka nawe yaguha gushaka. Imana ishimwe cyane. Twebwe ijambo ry'Imana rigendeza ngo tutari ubwoko, ahubwo twahinduwe ubwoko n'amaraso ya Yesu Kristo w'i Nazareti ubwo yameneraga ku musaraba. Imana ishimwe. Reka nkubwire neza yuko ahacu ntabwo haba hakibukwa, ariko kubera amaraso ya Yesu Kristo w'i Nazareti niyo cyatumye twitwa abana b'Imana, tugirwa abararwa bo mu ijuru. Imana ishimwe. Reka nkubwire uri muranyumva neza, hari Imana ije kugira ibyihindura mu buzima bwawe, hari Imana ije kugira ibintu ishyira ku murongo, hari Imana ije kugira ibintu itesha agaciro mu izina rya Yesu Kristo. Ndagutangariza neza yuko aho umuntu yicaye ntabwo ari ukubera imbaraga z'imiryango cyangwa ubuterankunga bw'umuntu busabwa, ahubwo ni ubuterankunga buturuka mu gihugu byo mu ijuru, kuko Imana yitabaye bitabaye. Iyi Imana iremye ikintu, haleluya, iragikomeza. Imana ishimwe. Iyi Imana igubwiye ngo baho, abantu babishaka batabishaka, ubaho mu izina rya Yesu Kristo. Ijambo ry'Imana tubwiye neza ngo nitugatinye
kuko dufite Imana, dufite umurengezi mu byo dukora byose. Anishimwe cyane. Reka mubwire neza yuko uri muranyumva, hari ibikugerageje, hari ibikubase, hari ibyo umuntu utabasha kwitura, ariko mu ijuru dufite umurengezi, mu ijuru dufite umutware w'abatware, papa wacu. Haleluya! Niwe papa w'abandi bose bo kwisi. Ntago ari wa wundi ucuniga ingorofani, ntago ari wundi usabiza ku muhanda, si wa wundi, haleluya, utega drifuti. Ahubwo Imana yacu ni Imana yitwa Rubasha. Haleluya! Ni Imana ishobora gukora ibintu kugira ngo itandukanye ibyo abantu bakuvugagaho, kugira ngo yice anyete n'amazimwe mu izina rya Yesu Kristo. Reka mubwize ukuri, benshi bakubwiye kutazabyara, benshi bakubwiye kutazashaka, benshi bakubwiye ko nta nicyo uzigezaho, benshi bakubwiye ko nta nayimbwa uzikamira, ariko Uwiteka Imana abasha kugukamisha inka zikomeye cyane. Imana ibasha kugukamira naho abantu babana batagera. Reka mubwize ukuri, abantu bakamisha ku baturanyi badafite inka, ariko Imana yo mu ijuru yoyo itumanurira uko bwije n'uko bukeye amata y'umwuka wera, abuzuzwa bakuzuzwa. Haleluya! Reka mubwize inshuti yanjye, wicika intege. Hari mu ijuru hari Imana, kandi mu ijuru hari Imana ikora ibintu by'ibitangaza bitandukanye n'ibyo abantu bababwira. Reka mbabwire neza yuko ijambo ry'Imana ryaramwe kuri Yesaya 41 igice cya 11 umurongo wa 11 ngo dore abakurakariye bose bazakorwa n'isoni. Haleluya! Ngo bamware, abagutonganya bazahinduka ubusa ndetse bazarimbuka. Haleluya! Imana ishimwe cyane. Ngo abakurakariye bazaba ubusa bo ngaho mu izina rya Yesu Kristo. Aba bandi baguhagaze hejuru bafite icyo bagushaka bagwa ngo ntacyo uzigezaho, Imana izabahindura ubusa. Reka mubwize ukuri, Imana itanga ikimenyetso ku buzima bwawe kugira ngo nutagushakaga mu buzima bwiwe, Imana ikora ikimenyetso kugira ngo n'abagihari akirebeshe amaso, abone ko mu ijuru hari Imana itabara, abone ko mu ijuru hari Imana irema ibintu bifatika mu izina rya Yesu Kristo. Imana ishimwe. Reka mbabwire neza yuko ugutabara si uko umwana w'umuntu, ahubwo ugutabara ni uko Imana. Ubuzima bwiza umuntu abamo ntabwo ari ubwo ahabwa n'ababyeyi, ahubwo ubuzima bwiza umuntu ahabwa n'Imana. Imana ishimwe cyane. Wowe uri kuranyuma, fata ubuzima bwiza mu izina rya Yesu Kristo. Akira amavuta, akira gutabarwa kw'Imana, akira imirimo n'ibitangaza ku buzima bwawe. Reka mubizugure, hari watinze gushaka, wibwira neza yuko benshi bibwiye ko uzahera ku Kigali, ariko ndagutangariza neza yuko mu ijuru hari Imana. Iyo ukoze ibyo gukiranuka, ikimana dushaka no gukiranuka gusa, nta kindi. Reka mabwize ukuri, harimo benshi baragenda baka amaturo atandukanye hirya no hino, bavuga ngo basenye za karande, ariko mu ijuru hari Imana. Mu ijuru hari Imana inyuranya amaboko n'abapfapfa biyise abakozi b'Imana. Mu ijuru hari Imana inyuranya amaboko n'abarozi. Mu ijuru hari Imana inyuranya amaboko n'abakubyaye, igakora ibyo batibwiraga yuko byakoreka mu izina rya Yesu Kristo. Reka mabwire neza yuko ngeshima Imana yuko yamaye kubaka urugo. Haleluya! Ntabwo ndukesha ababyeyi, ntabwo ndukesha inshuti, ntabwo ndukesha Imana yo mu ijuru. Umugore wanjye mukesha Imana, umwana wanjye mukesha Imana, namwe mu nyuma mbakesha Imana, kuko iyo nabagira cyangwa iyo Imana itabanzira mu buzima, ntabwo ubwo bwanjye bwari kuba. Ariko ndashima Imana yuko igikora ikintu gitangaje mu buzima bwawe kugira ngo n'uzakireba azamenye ko hari Imana. Ushobora kuba warasabye ahantu, Imana ikahita ihaguhera gusebuka, ukahahererwa icyubahiro, ukahahererwa ishimwe riturutse ku Mana. Reka mubwire, kubaho ni muri Kristo Yesu, kubaho ntabwo ari kuba mu mwana w'umuntu. Kugira ubuzima bwiza ni ukuba muri Kristo Yesu, ntabwo ari kuba mu ma etaje. Kugira ubuzima bwiza ntabwo ari kugenda mu modoka. Kugira ubuzima bwiza si ukugira amafaranga menshi. Kugira ubuzima bwiza ni ugutunga Yesu Kristo muri wowe. Anishimwe cyane. Reka twihute tubandanye dusome ijambo ry'Imana. Hari ijambo ni muri Yesaya igice cya 26 umurongo wa 3. Imana idufashe cyane kandi tuganze iduhe kugira ngo tugendere ku murongo wayo, kuko tuzi ko tuyoborwa nayiwe, kuko dushobozwa na Kristo Yesu, duha imbaraga ntabwo dushobozwa n'ibyo turya. Imana tugire neza cyane. Ijambo ry'Imana ririmo rambwira ngo ugushigamishe umutima uzamurinda abe amahoro masa, kuko akwiringiye. Imana ishimwe cyane. Iyo wiringiye Imana ubaho, iyo wiringiye Imana urashaka, iyo wiringiye Imana uraramba, iyo wiringiye Imana
Imana irakumwakura mu izina rya Yesu Kristo. Reka nkubwize ukuri, baba barakubariye iminsi, baba barakufasha igihe bavuga ngo ntacyo uzigiza, ariko iyo wiringiye Imana, ijambo ry'Imana rivuga ngo umushikamijeho umutima, ushikamije umutima ku Uwiteka Imana Nyiringabo aba amahoro. Haleluya. Nanza rema ku Mana, na bushomeri mwijuru hari ibintu byose, kuko ijambo ry'Imana rirambwira ngo isi n'ibiyuzuye byose ni iby'Uwiteka. Haleluya. Mana ishimwe cyane. Reka nkubwire ngo iyo abana b'abantu bakwanze, Imana irakukunda. Iyo abana b'abantu bakuretse, iragufata. Haleluya. Ubundi ntabwo uzigerwa ukundwa utaranzwe, nta nubwo uzigera wangwa utarakunze. Reka mabwire abakristo bavandimwe, munyemerere kugira ngo twere imbuto nk'igiti. Igiti cy'umwembe, igiti cy'umwembe cyera imbuto neza, abana bagikubita imijugujugu bakagikomeretsa, ariko iyo cyeza imbuto, haleluya, iyo cyongeye cyera imbuto hose. Ariko umwana w'umuntu baramuvuga akigira kanaka, umwana w'umuntu bamucira akigira kanaka, kumva keza kwanga burundu. Reka mabwize ukuri, mureke kugira ngo ibimera biturushe urukundo, ahubwo tugire urukundo nk'urwari muri Kristo Yesu. Imana itubabarire cyane, Imana ituganze, itwumvishe urukundo, kuko twebwe ntabwo twari ubwoko. Ibyo wigira byose ntabwo twari ubwoko, twagize ubwoko na Kristo Yesu ubwo yemeraga gupfira ku musaraba kubera ibyaha byacu. Ari tuganze. Reka nshuti yanjye nkubwize ukuri, kugira ngo uzabone ibyawe bihishwe, senga wizeye, ukiranuke, utitaye kuri za karande ziwanyu, kuko ijambo ry'Imana tuganira ko twagizwe bazima. Haleluya. Twatandukanywe n'imyuka mibi y'iwacu, twatandukanye na za karande. Imana tugire neza, nta karande bamo, kuko turi ibyaremwe bishya. Haleluya. Turi ibyaremwe bishya muri Kristo Yesu, mu bumana mbese twebwe. Haleluya. Imana ishimwe cyane. Ntabwo twebwe dufite za karande zituza, kuko twavutse bundi bushya. Yego, ntabwo twagendera mu myuka mibi cyangwa imico imigenzo bakoraga abo twakomokagaho, kuko twahinduye ibyaremwe bishya. Mwitakaza igihe, mwita umwanya, ayo mafaranga muyaha abakene bayarye, mufashishe imfubyi, mwibeshye. Abakozi b'Imana bamatubeshya mwino minsi, bavuga ko kugira ngo za karande zishire mu muryango wanyu ngari bikuba bikugarije ugomba gutanga ituru niri. Reka mbabwize ukuri, Kristo Yesu ni ukiza indwara, Kristo Yesu ni uvumura, Kristo Yesu ni utanga ubugingo. Haleluya. Haleluya. Reka mbabwize ukuri, Kristo Yesu ni uduha ibyo dukeneye kwinosi. Ntabwo za karande, nimba twarabaye bashya muri Kristo Yesu, ibyo byakuho n'amaraso ya Yesu Kristo, nimba twaravutse mu ndi bushya, twarafanye na Yesu Kristo ku musaraba. Haleluya. Tuba twarahinduye ibyaremwe bishya. Ntabwo turi mu bisekuruza bya twakomotseho, ahubwo turi mu bisekuruza bya Yesu Kristo. Haleluya. Turi mu bakomoka kuri Yesu Kristo, turi ibiremwa bishyashya. Imana ituganze cyane. Reka mbabwize ukuri, wowe uri kuranyumva, hanga amaso Uwiteka, fata igihe usenge. Haleluya. Imana tugire neza cyane. Reka mbabwire tutiranye, reka ndekera hanga Uwiteka Imana komeza kutuganza, kandi cyo nababwira nabifuriza no kumuka wera yabasanga, kandi tuzi neza ko mwijuru hari Imana itabara, mwijuru hari Imana ihembura, mwijuru hari Imana imwakura mu izina rya Yesu Kristo. Uwabuze urubyaro akarubona, uwabuze ibyo kurya akabibona, uwabuze imyambaro akayibona, kuko mwijuru hari ibintu byose. Reka dusenge Imana tugire neza. Nshuti bavandimwe, ubutaha tuzakomeza gushyira nababwira cyo ndabakunda. Shalom shalom. Uwiteka Imana Nyiringabo ndakwinjije kugira ngo iri jambo ryawe uducishijemo rigende rigira icyo rikora, rigende rigire icyo rimeresha mu mitima y'abana bawe, kugira ngo nyabwa ku ngoma benshi bahinduke, benshi bakira ijambo ryawe, kandi benshi bahinduke mu buryo bw'umwuka no mu buryo bw'umubiri, babashe kumva neza yuko ari wowe ukiza kandi ari wowe umutware wacu. Kristo Yesu ndakwinginze nyemera kugira ngo abaryumva bose n'abarireba ubahe umugisha uturuka mu gihugu cyo mu ijuru, ukomeze kubana natwe. Ni mu izina rya kwambara twizeye. Amen.